Umugabo yamwishe amukaye ijosi. Rero amajwi yasohotse agiye hanze avuga uko yamwishe. Umva uko avuga yamwishe, ni ibintu biteye agahinda cyane. Vugana n'uyu muntu. Ego. Onde? Berika. Sha ntuka sha ntuka ariko yampemukiye muhungu wanjye. Ndaguhemukiye. Bamemukira inshuti yanjye sha ngo wikoze mu nda mwana wa mama. Ibyo ni ibiki? Ni ibiki mbwiye? Ko ndi kumva abantu bari ahantu hose inkuru zose zivuga ko wishe Mutoni se shahu. Showa. Izina ry'Imana yo mu ijuru ahubwo ngenda numiwe. Ubu ngubu uri guhama uzi ko nimero zawe zananiye zose naguhamagaye mu gitondo ngo nkubaze nkushaka kubaza amakuru ntaranamenya none wumva amakuru ngo ni wowe. Nana se gikaze gukankuye. Gikaze nkuye he? Gikaze gukuye he? Ndabizi se nshuti yanjye. Gikango vugishe. Nambabarire mwana none nyine nayumve turi kuvugana nyine none. Dube. Nimero iriho ariko sinzi impamvu we yakunaniye. Nimero ya Rubere iriho nimero yiwe nese si yiwe muhamagayeho. Rube. Yo. Bite mwana. Sha nshuti yanjye byagenze bite koko? Mubwira akantu. Sha mbwira ni ukuri kw'Imana. Ejo naje no kukureba mani iranga kukubyutsa uryamye mani. Narindi maso narakumva. Wavugisha ukuri? Ntago nari sinziriye. Ntago naje nkinjira mu gikoni nkacaho muri ka kazi. Waranavuze ngo ntushaka ngo reka ndeka kugukangura. Narabivuze ngo ndeke gukangura rwose nasohotse ndo mbivuga. Narumvaga. None se wamusenze guki wanze kumvugisha? Reka se no musenze inshuti yanjye. Reka nkubwire Rube. Umutwe wa muntu utekereza byinshi. Umutwe w'umuntu utekereza byinshi. Ubwo agahinda afite mu mutwe wanjye. Gika uteze amatwi nawe. Na Guruna ateze amatwi. Nagiye ku munzani. Usanga mfite ibiro 70. 74? Ubundi wagiraga bingahe mu busanzwe? Ubusanzwe ni 78. Ndazi iminsi se nibabwiye. Nari mu mutwe wanjye nari nahangayitse byatari. Olivier yibuke umunsi yazaga avuga ngo ashaka amafaranga. Olivier wibuka? Umunsi naje nashaka amafaranga y'umutekano. Mpagaze hanze. Ndabyibuka. Nakubwira ngo nataguha ndakwihera ngewe. Iryo jambo wararimbwiye. Uruza agahinda nari mfite. Impamvu ndakubwiye numvaga byibuze kugira birangire neza. Akanababara cyangwa nkamuvugisha amagambo. Uriya mugore naramukundaga. Mu bantu mwese mu byumba. Naramukundaga nyuma yo kumukunda ukamwica. Iburetse wowe, iburetse we gikazi, iburetse. Urumva? Yego. Naho kimwe ari kukiza. Noneho twasuye akantu kamwe namwe mbababwiye bikabigeza byumva aho gusa nohereje Sandrine SMS. Sandrine. Kariya kantu. Kagakobwa k'agashuti kiwajya posting. Nabo ka posting ibintu nanjye kubireba ari mu mahanga. Ufite nimero ya Denise. Kariya kantu kankozeho imva n'imvano ya byose niko. Kariya gakobwa? None se niko kariya kantu ko kari inshuti y'umusheri wawe, kariya kantu ko kari akantu kari aho karutaga ubwiza uriya mwana w'umukobwa. Uretse mubwire nyine. Hari umusore wagiye iwabo. Wagiye iwabo? Uriya yari agiye iwabo. Noneho ndakabwira ngo twirirwane, ariko kananyandikiye bwa mbere. Nyuma karangije kandika amagambo ngo sinahemukira inshuti yawe. Karankatira kanga ko twirirwana, nirirwa mu kazi njyewe ubwanjye niryamiyemo hahandi wasanga. Nyumba ejo bundi ngiye kubona mbona kumbe undi yafashe telefone akora screenshot y'amagambo navuganye nawe. Niba ari wowe wayakuyeho, niba ari nde wayakuyeho, niba ari nde wayohereje, simuzi. Usanga arabifite byose, yarandakariye angirira umuriro. Buriya hari amakuru Donat udafite nawe nayibwiye kuri video call. Hari ikibanza yagiye kugura hakurya. Amaye 320,000. None ejo oya ejo mbere yuko ajya iwabo umusiga ejo ahambwiye nta mafaranga kuko nabonaga yarandakariye. Amafaranga arayanyuma ngo nyine amafaranga yamuhaye ngo ayakoreshe ibikorwa ngo azi ngo tuzabana, nawe yasa niwe ubona tuzabana, warandakariye ufite ikibazo hasi nta mafaranga yanjye ibyo byose birangira. Amafaranga arangiye ngira ngo ni imikino, ndababara cyane. Nongera nabwira ngo nta mafaranga. Kuwa gatanu niba nibuka neza ampamagara nibereye mu rugo, ni kuwa gatanu ndanabyibuka kuko ndumva yaragiye iwabo kuwa gatandatu. Oya yagiye iwabo kuwa gatatu, yampamagaye kuwa mbere. Mesaje ntaza no kuzisiga. Arahamagara ngo ndamwohereze 60,000 kuri telefone. Ndayamuha. Rero ngiye kubona mbona yohereje 60 kuri telefone. Gusa yewe mbona yarakaye adashaka kuvugisha. Ariko ejo niwe wambwiye ngo urimo, ni nawe namusanze hanze yicariye hanze hasi ku kabaraza ku gasima, arambwira ngo urimo. Sohotse nanamubwiye ati kirasinziriye cyane nanze kujya ibyo tareka nigende. Narengemo n'imbere. Ariko nawe ndi gutekereza ukuntu umuntu anyuma amafaranga. Akunyuma amafaranga. Tuzaga umuntu adashaka umuntu itubane. Hari umunsi cyagenda guhamagarira mwibutsa akantu Bruna, uri umuntu w'umugabo. Guhamagara ngo usange kwa Ruwe urabyibuka. Warampamagaye urambwira ngo usange kwa Ruwe ngo byihutire. Ndakubwira ati ko nibereye mu kabari ndimo ninywera agacupa. Noneho nyuma urongera uramagara urambwira ngo ariko ngo usanze kwa Ruwe, ndakubwira ati ndaje. Sibyo? Ndabyibuka. Uribuka uwo munsi? Ndawibuka rwose, hari ku cyumweru. Nakubwiye ko ndi gukoresha igitanda. Mbere wigeze kumbwira ko uri gukoresha igitanda ndabizi. Hari cyuzuye hasigaye isaso. Uryo munsi nduhamagara bari bari gukora isaso isa nabi. Isaso? Isaso. Nshaka kubijyana ku buyobozi. Ku buyobozi? Ariko Nita araza. Ahageze arambwira ngo iturize ryihorera ibi n'ubundi igitanda amafaranga baguciye ni makeya. Ndakubwira njye iki gitanda ntabwo nzakiryamaho. Ntabwo nize kukubwira urumbwira ngo gukorera igitanda ngo kandi ngo baguciye amafaranga, ndakubwira ati nazajye muzabwira ko wakiguze amafaranga turiya mutipe ni inshuti yawe. Uzi ko twabiganiriyeho nanjye? Twabiganiriyeho ndabyibuka. Ifoto bari bakoze nabonaga isa nabi. Imbaho atazogera. Kwa kundi bose imbaho urabizi. Ahita araza arambwira ngo iturize aya mafaranga, bazaguha n'amafaranga menshi 150 bazaguha. Cyane rwose. Ndamubwira nti kijyane uzakigurishe njye ntacyo naryamaho. Aragenda, ndamubwira ikigendo n'ubwo baguha akantu winywere kwa Mutoni. Nsiga hariya kwa Ruhu. Ageze ngiye kubona umuntu baje bazanye. Kumva nita aramubwira uzayibaza ati njye sinzaba nzaba nagiye. Aramubaza ngo iki gitanda waracyana? Ngavuga ngo umugabo simbizi ibyiwe. Arigenda. Okay. Ibyo birarangira. Ariko ukabona umugore ntashaka kumvugisha, aca hirya hino, akora ibyo kuri telefone uko yishakiye. Nta n'ikibazo mba mbifiteho, urabizi mba nicariye mu gikari. Amaze iminsi Gikaze arabizi, ntanamubwiye umuntu ari gusuzugura. Nateranijwe nawe na ka kantu ntazi ukuntu kameze, narayimubwiye. Ndababara, maze iminsi niturije, ntashaka no kuvuga. Cyashize n'iminsi nanjye yashize iminsi tutabonana pe. Ejo buriya naje nje mvuga nje kugutuka nkubwira atagusha wankuyeho amaboko neza warandetse. None uzi ko n'abantu bose bambuze. Umuntu yampamagaraga akamubwira ndi bize kandi nicaye mu nzu. Ese Rube, niba ushobora ko twavuganye njye na Rurangirwa ngo tuze kukureba, narwanjye nicaye mu nzu. Wari uhari ariko byari bitaraba. Kuki nagukubye? Nyine nanjye nicyo nibaza. Nagukubye ngo mutaza. Kugira tutica umupango wawe. Nanayipanze. Wabirangiye? Oya, byari bitaraba. Mbese Rube wamwifashije mana? Ngo buriya Mutoni wamwigondeye? Ese yumva nkubaza. Turagera nkubwire uko byagenze. Mana njye ntabwo ndi kubikurura mana. Nanjye n'inshuti yanjye mbwira ukuntu wafata umwanzuro wo gukora bya bintu. Oya, wenda uri kukubyishyiraho ariko njye ndumva uri kumbeshya. Wenda uri kwanga wenda nk'abatipe wenda bafasha ukabishyura, uri kwanga kubashyiraho ibintu by'ubusa ukavuga reka mbyiteze, ariko ntabwo wabikora. Ngo muri coding mwese. Ubu njye sinarikodinga, sindikodinga. Ntabwo ko nagira coding. Ubu ni ubuhamya. Rube ngiye mbwira nk'inshuti yawe mane, nzahora nibuka bino bintu mu buzima, nahura nawe ntazahura nawe, nzamenye ibi bintu byabaye, mwese mwari inshuti zanjye, ariko ibintu byabaye ntabwo twe turi kubyumva. Twumiwe. Basumba nkubwira. Ngiye mbwira detaye y'ikibazo ukuntu byageze kugira ngo nahageze njyewe nabibonye ndumirwa. Cyo tugiye gutaha. Turahoberana. Kaje kazarabizi twaye gutahange. Ndabizi pe. Gikaze Gikaze wambara ugaceceka. Gikaze arabizi. Kuko umunsi umwe yarahari. Uko byagenze umunsi w'ejo ku mugoroba. Atambutse mu mvura njya mu rugo. Nambara bote. Kuko imvura yagwaga. Hano mbabwira n'akantu. Ikote nambara n'ikote nta kote narabuze. Mwese muri kodinga ku kantu ndabibabwiye. Yego nta kibazo. Ni urwibutso. Yego. Nambika nca ahantu. Takisi ndayinywa. No konsendesha. Jiribisi yego. Akajiribisi gato. Bitandukira. Njya ku kazi. Ngezeyo mbaka ji ya marite. Ndanayishyura. Ishyura kuri telefone apana ku kintu. Yicara mu gikari. Igikari kirimo ndani. Ibyuma nabicyashijishejeho ku manywa. N'ikindi cyuma kirimo ndani. Ndakumva. Ku mugoroba nari maze kubona ko mu mutwe wanjye byari byicanze. Ntekereza gukora biriya nyine. Ntabwo byamfashe. Namubwiye ngiye kukwandika akantu. Nkurebe. Ntabwo ndi. Nkora ku musatsi musubiza inyuma neza areba hirya. Nkozaho icyuma cyanjye kiba gityaye. Akagwa hasi. Wese ukata. Ubu hamwe mwashakaga. None se ko n'ibyuma mu rubavu no ku kuboko bamutemye se urubere. Ngo? Hari mu rubavu no ku kuboko. Barakubeshya. Ntagira n'umuntu ukubeshya none. Ase sinamwiboneye. Uretse gake. N'umuyobozi wese uzareba cyangwa azajya kumukura muri moruga. Nidasanga hari ahantu hamwe yakomeretse, sibyo? Yaguye ku ntebe agwa hasi. Kuko amaraso yuzuye ibikuta byose. Nabonye ibikuta byuzuye amaraso. Ntabwo wabonye ahantu babaga inkoko. Ndakubajije. Yego narahabonye. Inkoko ntabwo itera amaraso. Iratera amaraso atahita asimbuka birumvikana. Icyuma gikije. Rube. Wakebye ijosi gusa. Ijosi gusa wakebye. Uzajya wese kumukura muri moruga. Nta nubwo nakojejeho rimwe kenshi, ni rimwe ryonyine. Hariya ugiye kumwambika akantu mu ijosi. Oya, nasugiye kumusubiza inyuma kubera. Yabaye nyine yavuze ngo yaragiye kumwambika, yamubwiye ngo ngwino nkwahobera natse ngwino nkwambika akantu mu ijosi. Bagiye gutaha. Ubwo nyine nibwo yahise amucishamo icyuma. Ndetse ko yari afite mu ntoki. Kandi ari yakingisha hanze. Barimo basohoka, numvaga bagiye gusohoka. Sha mwana buriya iyo umuntu ajya gufata umwanzuro nk'uwo. Yarababaye wa muntu we. Numvaga mu buzima bwanjye ngomba kwituriza, nari ndi gupanga umwaka utaha kuzashaka umugore. Muri inshuti zanjye. Wirira mama. Niyo mbabara. Ako Rube. Rube. Mu buzima bwanjye. Iyo umureka rwose uzabone n'undi mugore. Uriya niwe muntu mwari mukunda. Kujya mu vutse ubu. Kumwica koko kwica umuntu Rube. Ubwo cyabinteye kugira ngo wice umuntu koko. Mwumva nabi. Ni iki cyabiguteye kwica umuntu, kwica muto? Ikibazo ni kimwe. Amafaranga atari umunsi utayahiye. Amafaranga igihe wahombeye 300,000 nibyo byatumye wica umuntu. Nanjye se umusore. Rube. Rube. Uzi ukuntu nabayeho. Yayijyane kuri RIB bagufunze rero. Urabona? Na gikazaragiwe. Nabaye ahantu, hari ahantu umuntu haheye arahazi. Urumva? Navuye mfite igitekerezo mu mutwe wanjye wari ukwiberaho neza. Nta muntu nanduranye. Nafashe umwanzuro wo kureka inzoga n'itabi. Ndituriza mu mutwe wanjye. Ajya kumusuhuza agera imbere y'abantu, ajya anyidunda imbere. Ajya kwizonga imbere man. None Roberi ngiye kukubwira ikintu. Aruta mama Ruhani mwabyaranye. Ntibareshyaga. Uko yareshyaga siko yareshyaga. Ko mwabyaranye ukajya uca hano nawe agaca hano, kutamwishe. Agufitiye umwana. Bakageraho bakanakubuza no kujya uza no kureba umwana wawe. Ntabwo ubizi uko wagiye ubimbwira byose. Uriya mwana reba akana kiwe asize, reba umwana wawe usize. None man ndebera nawe. Reba akana kiwe asize. Rebe. Ahuru hafite igihe kingana iki? Ahura. Uri kwakwega? Uri kuhareba? Ndi kuhareba pe. Ndikora n'ukuntu ubayeho nabi. Wakijyanye kuri RIB. Sha umva nkubwire Rube, umva nkubwire sibyo? Ijyane kuri RIB pe. Itange nkuko bigaragara. N'urupapuro rwawe rwabonetse. Ni n'urupapuro wanditse twarubonye, umva nkubwire Rube. Kandi abigenda bangiye abantu aho abo wabirangiye bahavuze barabibona. Ifate n'umutima mwiza wijyane kuri RIB birangire. Mu kanya ndaje ngeze. Rube wowe ifate ujye kuri RIB n'undi cyaho uracyemera, uri kubyemerera ko wabikoze. Zashize bari gukekakeka wamwishe, none urabyivugire ijyane kuri RIB ibintu bigende neza. Ujya kuri kode n'ubyivugira no kuri RIB biroroha. Rero ugira ngo ibi ngibi tuba tuganira ntago ega hano hari tekinoloji mu gihugu n'izi simukadi tuba tuvugira hano ibyo tuba tuvuga biba birumvikana rwose. Cya uracyemera wabikoze utubujije inshuti wowe kabyara ijyane kuri RIB n'undi bintu byoroshye. Muri kunyigisha ibyo byose none ko ahora hamara ko nurangiza gutoba amaraso uracyakora icyo? Ubwihisho tuzabubamo ryari? Uhereze. Mbese uti wihishe ubu iwanyu ko baje bakubonye. Ubu mama warasinzira ubu. Ubuze?